kubera ko abagore b'iruhavu bazi gukora usanga benshi iyo bazi gukora barakora bagatunga ingo zabo ariko ntibabigire hari icyo twita ibanga ry'urugo ntabwo ariko bose bafite ibanga ry'urugo reka dusenya n'amacakubiri cyane ko nagiye mbona hamwe nko mu burasirazuba bavuga bati turi mu gihe cyo kwibuka ariko iyo abantu bavuye Uganda bataza nago jenoside bayarabaye ni ikibazo ariko tugashima na leta y'u Rwanda ko yazanye ndu munyarwanda ubundi n'umuntu uri kumva nk'akagoroba k'ababyeyi nta bisobanukirwe nk'atwe abanyakigali ubundi akagoroba k'ababyeyi bishaka kuvuga iki akagoroba k'ababyeyi njye niko nshaka ngo menye niko nshaka ngo menye ibintu biganirwa ni cyagiye gahanirwamo uwarengeje kuri we ku ruhande rwawe ubona icyiza ari iki ubaye maranga maranga mutima meza kuri urya ubungiye uko mbyumva icyaba kiza mu kugaragariza uwo muri kumwe ko ubanizwe nawe ukabigenza ute ko nyine ko niba ubwo se uri igiti uwo muri kumwe yamenya ko wishimye cyangwa wababaye ahita abona ko wamupinze ibintu bijyanye n'imibonano mpuzabitsina cyane ni ibintu bimaze kugaragara ko bisenye ingo nyinshi kubera ko ari umugabo w'ubu cyangwa nako deka tujye ku muco udasanzwe w'abagore b'ubu cyangwa abakobwa b'ubu ajya gushaka umugabo yarabonanye n'abagore benshi n'abagabo benshi muri uko kubonana n'abagabo benshi akaba n'igihe ababonera mu gihe kimwe ni cyagiye nzaba nkundana nawe ku ruhande mfite yo wadusohokana ku ruhande mfite wungurira ku ruhande mfite uwo abo bose kandi nyuma kubibonamo kugira ngo mbashe kubabonaho icyo nshaka icyo ushaka Yes, this is Rwanda Paparazzi TV. Ikiganiro ni lifestyle ndabasuhuje mbahaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV. Abatuye mu gihugu cy'u Rwanda hano, abo tubana gatanu kuri gatanu mbahaye ikaze. Nta wundi ni Vidi Frank, ushobora no kunyitira Bon Lucky. Nijye tugiye kuba turi kumwe mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi, ikiganiro kidasanzwe. Ariko ndabizi turaza kukinezererwamo cyangwa tunishime twumve n'ibyakivugiwemo ngo ayikaze rero nawe mu diaspora uri hanze y'u Rwanda ukaba uhorana natwe gatanu kuri gatanu ngendo n'ibya biganiro byacu dusubiyemo nanone tugiye kuba turi kumwe n'umutumirwa wacu twari turi kumwe mu kiganiro cy'ubushize nta wundi ni wa mukobwa wa mama wavuye irubavu n'uyu munsi byabaye byiza ko nakongera kumutumira nyuma y'ikiganiro twakoranye nawe cyambere noneho n'uyu munsi nongeye ndamutumira kugira ngo tubane niyo mpamvu tugiye kuba turi kumwe nawe tukongera tukaganira birambuye nguwo ni Jackie ndibaza ariwe tugiye kuba turi kumwe nawe uyu munsi ndibaza isura muyibuka ubushize twaraganiriye nawe ariwe yari yavuye irubavu akaza tukaganira nawe cyane cyane mwaramubonye ndibaza mu mwibuka rero no uyu munsi niwe tujye kuba turi kumwe nawe aha rero icyo wateguye kumubaza uze kujya hasa muri comment hanyuma uzamubaza uti ha ubushize tu mu kiganiro bya twaranezerewe noneho uyu munsi wumve ibyo agiye kudusangiza ndibaza aza kuduhesha umugisha nawe ukireba ukaza kugira ibyo wiga ukanagira n'ibyo ukuramo Jackie uraho neza vuga cyane umeze ute umeze neza urakomeye twongeye kugutumira nanone ngo tubane mu kiganiro cy'uyu munsi murakoze cyane amakuru yawe amakuru ni meza ikibazo turashima Imana urashima Uwiteka rero nanjye ndagushimiye ko wongeye kugaruka uyu munsi ngo tubane mu kiganiro niyo mpamvu nashatse kugira ngo twongere tuganire ubushize tuganirije neza biba ngombwa ko tuzongera kugutumira nari nanabikubwiye ari kuvano ndakubwira nti nzongera ngutumire tuganire rero uyu munsi niyo mpamvu nongeye kugutumira ngo tubane twese duhe subscribe kuri Rwanda Paparazzi TV niba utarayikanze yikore share hanyuma twibanire Jackie mu kiganiro cy'ubushize twavuze utuntu twinshi dutandukanye
muri no misi rero twari tumaze imisi turi mu cyunyu tumaze imisi turi mu cyunamo mu cyunamo cy'icyumweru mhm nawe ndabizi ko cyagusanze mu burasirazuba mu rugo ntabwo ari uri hahandi rubavu mhm mwacitwayemo gute abahatuye bari bafite iyi mpumeko mu ba aho mu burasirazuba byari bimeze bite muri iki gihe banje kwifatanya n'abanyarwanda muri rusange bagenzi banje bakuru banje basaza banje ababyeyi n'abasogokuruza turi mu gihe bikomeye byo kwibuka abacu bajize jenoside ariko ya minsi jana tukiri ku prolonga muri ya minsi jana tukiri ku prolonga tugomba kwibuka twiyubaka tugomba kwibuka dusenya n'amacakubiri cyane ko nagiye mbona hamwe nko mu burasirazuba bavuga bati turi mu gihe cyo kwibuka ariko iyo abantu bavuye Uganda bataza nago jenoside bayarabaye ni ikibazo ariko tugashima na leta y'u Rwanda ko yazanye ndu munyarwanda turi abanyarwanda kandi nabari bari hanze y'igihugu bashakaga kugaruka mu bababyaye buretse gato reka nubwo tukiri muri iyi minsi ijana yo kwibuka ari akantu ushizemo aho ngaho gasa kantira kwibaza gatoya ugize uti utini abantu bavuye hanze uti yo mu burasirazuba abanyarwanda bahaba twagiye tumva n'imvugo bavuga bati abantu bavuye hanze wari ushatse kuvuga iki bisobanure neza twumva ni ukuvuga ngo icyo nshatse gusobanura no mu myaka yashize haje kugaragara ko abantu bavuye mu gihugu cya Uganda ko ngo aribo batumye jenoside iba ntabwo biyumvisha ko jenoside yari yarateguwe ni bake yababyiyumvisha yego tubifata nk'ububabare ariko natwe twari tubabaye abo bari hanze y'igihugu nabo bari bafite ishyaka ryo kugaruka mu rwababyaye kuko amahanga arahanda niyo mpamvu navuga ngo twibuke twiyubaka twibuke duca amacakubiri ironda koko ironda ruhu cyangwa se ironda karere twumve ko turi abanyarwanda nk'uko leta ibitu nta muhutu ugomba kubaho nta mututsi nta n'umunyamahanga nta n'umunyarwanda waturutse imahanga twese turi bene kanya ibyo bintu ukunda kubyumva na bahe bantu abavuga ngo abantu bavuye hanze cyangwa ibugande ngo nibo bateje genocide yakorewe abatutsi ubyumva mu baki mu baturage mu bahe bantu bakunda mu baturage muri rusange bafite igikomere cy'ababo hari n'ababo bafite ibikomere ngo uko ababyeyi babo bafunzwe mbega ukumva ko icyo ari ikintu bo baba aho kubona ko izo ntera hamwe arizo zari zifite ubugome bo babona ko ubugome bwari bufitwe n'abavuye hanze twishe ngo barashe iriya ndege ya Habyarimana jenoside iraba babwirwa n'iki ko aribo bayirashe ko ibyo babivuga babikuye ni ya myumvire yacu cyangwa se ni ya kwa kumva nabi bitewe n'amarangamutima buri wese aba yifitiye yenda ni byiza ibintu byose kubivuga kandi umuntu akanabyumva tukabyumva ntacyo kubikoraho kenshi tuba tubifiteho ariko umuntu waba ari kuvuga yuko indege ya Habyarimana niba yararashwe akumva ko ari abanyarwanda bavuye hanze aribo bayirashe yaba ari imyumvire cyangwa kutamenya neza mbega ni amakuru apfuye umuntu ashobora kuba yubakiyeho kuko kugeza iyi saha ntawuzi neza iyo ndege uko yarashwe ushobora no gusanga bari abambari ba MDR aribo bari abashakaga kwica abatutsi aribo bayirashe kuko yenda banateganyaga yuko Habyarimana ashobora kutazabemerera gutsemba abatutsi ibyo byose birashoboka ntawubizi ni ukuvuga ngo rero abo babivuga birashoboka ko baba nabo nta ni bya bindi byo mu cyaro nyine by'abantu babishiramo utuntu ariko numva kitaka niba banabivuga bazabireke kuko ntaho bihuriye
icyiza nuko ndu munyarwanda harishye yego twese turi abanyarwanda kandi duharaniye kurwubaka yego ako karagaciyemo twagira ngo iyo mpavu nakubajije ni mu burasirazuba mu kwibuka byari bimeze bite ukaba ugasobanuye mbega imbogamizi wagiye ubona hariye no kuvuga ngo zari izo ngizo mhm uyu munsi rero ndibaza dukubitanye kongiye guhura uri mu manuka usubirira irubavu subiye rubavu rero nicyo ujyanye irubavu nyuma yo kuza tugakorana ibiganiro noneho bitandukanye icyo usubiranye rubavu ni iki subiranye yo murare nyinshi kuba nanongeye kuvugana n'inshuti zanjye mbaha ikiganiro gishyashya cya kabiri kandi nkaba nsubiranye yo murare ko niteguye ko nazagaruka n'ubundi uzagaruke nta kibazo hano na hantu ugomba kuza ukavuga ukadusangiza ibyo wateguye kutubwira ukatubwira tukanavuga n'utundi tuntu dutandukanye ndumva ari byo birutaho kuba byiza kuko kuri Rwanda Paparazzi TV ntabwo ari yanjye cyangwa iyo ndi muntu ni y'abanyarwanda niyo mpamvu twayise Rwanda Paparazzi iyo tuvuze Rwanda twiyumvamo abanyarwanda twese ndibaza ari ibyo ngibyo umucecuru rero wasanze ameze gute ababyeyi familye wasanze bameze gute aho mu burasirazuba nasanze mama wanjye ameze neza n'abaturanyi ndetse n'umwana wanjye n'umwana wawe aho ngaho mu burasirazuba mutuye mu burasirazuba hano mutuye hitwa nguki nk'umuntu aramutse abonye iki kiganiro akaba avuga ati ndashaka kuzagera iwabo wa mukobwa wa wundi twabonye ku kiganiro mbega uharanga urangira nk'umuntu wamubwira ngo kuvuga ngo ni mu karere ka Kayonza yego murenge wa Rukara kagari ka Rwimishinya centre ya Kigali nto igaburira Kigali nini ibyo bishatse kuvuga iki ni ukuvuga ngo mu gihe cy'umwero mu gihe kitari cy'umwero ibitoki biba biva muri Kigali nto bijya muri Kigali nini ibitoki ko tuzi ko biva ikibungo kandi wowe hari yakaba hari yaburiya ni muri Rukara kandi ibitoki biva mu Gisaka niba atari ikibungo hari ya mu niho nabonye bahinga cyane mu bice byerekeranye za Rusumo none wowe uri mu bice bya Rukara werekera za Gahini werekeza iyo ngiyo za Kiramuruzi aho naho havaye ibitoki karitsiye ntuyamo igizwe n'urutoki cyane ndahamya ntashidikanya ko mu gihe cy'umwero nibura imodoka nka 16 zimanuka zijya muri Kigali zijya muri Kigali nibyo ndabizi neza ndabihamya ntashidikanya n'iki ni ukuvuga ngo kuva 94 cyangwa 94 mu mpera n'95 nibwo nahatuye nibwo habaye nahavuye 2019 ujya hehe ujya Rubavu ni ukuvuga ngo kuva icyo gihe wahavuye ibyaho byose urabizi ndahanasobanukiwe cyane aha ni Jackie twongeye kubana nawe mu kiganiro murumva ko arimo aratubwira ko naho ari intara yindi igigaburira i Kigali ku bintu bijyanye n'ibitoki ni ukuvuga ngo hari ibitoki byinshi birahari mujya mumenya guteka umunyigi w'abagande w'abagande bajya bateka witwa umunyigi ubundi no kuvuga ko turi muri East Africa East Africa tugomba guhuye mu bitabangamiye umuco wacu ariko umunyigi si ubwo hari icyo ubangamiye ra ubwo nyine ni bibi tugomba guhuza mu bitabangamiye ariko se nkawe wahakuriye hari ukana haba buriya umunyigi uzi kuwuteka kandi wumva ari mu bitoki wanyu habaye ibitoki byinshi urabizi ku buryo wawuhateka ewa umuntu wavuye ibuganda akanyurwa kwicara akarya akavuga ati mbega ujya ukumbura ya ndyo y'ibuganda cyane reka genda n'akawunga uyu ni Jackie twiganirira mu kiganiro lifestyle cy'uyu munsi ni Vidi Frank cyangwa Born Lucky niwe turi kumutwe ni jyewe namwakiriye turimo turiganirira utuntu tumwe n'utundi tugenda tugana twikwinjira neza mu kiganiro nyirizina ni byiza cyane noneho reka tuvuge noneho katujye mu buzima busanzwe
nk'umuntu wakuriye hariya mu burasirazuba abantu baho bahabaye nubwo ubusigaye wibera urubavu uvuye hariya hakurya ukamanuka pfingi wasanze abantu baho batandukanye kuyihe mico yabahariya mu burasirazuba n'iya rubavu wasanze mico yabo itandukanye gute ndaza kwinjirira nze no kukubaza abasore baho ko batereta n'abakobwa baho ko batereta ubinsobanurire ni bavuga ngagaho mu muco na kandi umuco icyo nabonye gitandukanye abanyarwanda kazi bo mu burasirazuba baracyubaha abatware babo barabuba barabubaha cyane ntabwo ari bose ariko 80% usanga babuba bakaba bazi agaciro k'umugabo bakaba bazi agaciro k'umutware kandi baracyanakunda kwiga hanyuma irubavu naho ndumva hamaze imyaka myinshi hanyuma irubavu ho mu yandi magambo ushatse kuvuga ko batubaha cyane abatware babo nkuko murasubiza ngo kubera ko abagore b'irubavu bazi gukora usanga benshi iyo bazi gukora barakora bagatunga ingo zabo ariko ntibabigi hari icyo twita ibanga ry'urugo ntabwo ariko bose bafite ibanga ry'urugo baje mbega bo ibintu bo ntibagira ibanga baravuga wa murongora neza wa murongora nabi arabivuga no kugutuka bigeretse no kugutuka gutunze cyangwa si yo aragucyurira iyo ubufatanye aragucyurira aragucyurira iyo yagiye muri Kongo akazana ibyo kurya akazana amadorari akaza agacuruza isambaza indagara mafia yangaya maremare agacuruza mega akabona amafaranga abana bonye yego si bose ariko hari uwo bona bonye batuka abatware babo ngo nimbwa nkagira isoni ukumva akuye iryo jambo mu kanwa abwiye umutware we ati uri imbwa we ntacyo ushoboye iriya mu mutara hanyuma mu burasirazuba nta mudamu ushobora gutinyuka kubwira ngo we kubera ko haba icyo bise umugoroba w'ababyeyi barawukaza uramutse utandukiriye ababyeyi barakwihanira ariko ndavuga mu gace k'iwacu yaho ngaho munyine mu burasirazuba mu bice bya ruka barakwihanira ababyeyi byunaniranye bagushyira mu nzererezi ukavayo uzi icyo gukora ukavayo uzi icyakujyanye bagafata umudamu nka mugenzi we cyangwa umugabo wananiranye bakamushyira mu nzererezi cyane nyine urabona ubundi no mu buzima busanzwe urugo rwubakirwa mu kwihangana cyangwa se rukubakirwa ku mabanga yego ntabwo ari byiza ko amabanga y'urugo ajya ku karubanda niba icyo umwe adashoboye undi agishoboye si byiza ko ushyira public ni ukuvuga ngo mu yandi magambo abantu bahariye abadamu bahariye rukara bubaha abagabo babo hano mu burasirazuba abantu bavuga kubera bakorera ibiceri bo n'umugabo bamwe impangara ngo uhangara impangara ngo uhangara ari bose abumwe agatukisha bose ko nigeze kujya mbona abakobwa bamwe n'abadamu b'abanyagisenyi ugasanga bakunda abagabo babo cyane buriya nuko baba n'abagabo baba bakora yenda bafite amafaranga cyangwa ni uburyarya ni ukuvuga ngo barabakunda kuko n'ubundi sinzi utamukunze n'ubundi ntacyo waba ukoze kuba waravuye iwanyu umusanga iyo uza kuba utamukunda wakagumye iwanyu ariko hari igihe kigera ugasanga byabaye rwaserera iyo rwaserera yitwa amabanga y'urugo akajya ahagaragara kandi n'iyo ubundi bivuze ngo mwagiranye ibibazo amabanga y'urugo agomba kuba amabanga y'urugo bari impamvu kibabishyira hanze buriya byaba biterwa n'uko nta burere baba barahawe cyangwa se batarigishijwe bajya kubakwa yenda batarahuye na ba nyirasenge byaba biterwa n'iki ni ukuvuga ngo njyewe igihe gito maze abana babo mu gushishoza kwawe abana babo bavuka cyangwa se bakura bakorera amafaranga
Ntabwo bihutira gushaka kujya mu mashuri, kujya oya amafaranga. Nico kintu cyo. Ugasanga umwana w'imyaka 8, 7 yarakamiritse aziguhiye. Cyane kugicera rabuze. Ugasanga rero ariyo mpamvu yenda bishoboka ko yaba ariyo mpamvu usanga n'abadamu babo. Uburere bwabo batahabwa n'ababyeyi. Na ariko se n'abadamu bajya gushaka nta mu muco wa Kinyarwanda ntibahura na banyirasenge basi ngo banababwire bati umugabo agomba kuba afashwe kuba agomba kubahwa gutya nkurikije nk'abagabo bamwe nagiye nganira nabo nk'ababaza ati si naha umugoro w'ababyeyi ya miteto y'iwacu nyine baturahara ariko ntago ukora cyane si ntanze ubuyobozi bwaho ahubwo ako kantu narakabonye kabaye kuko niba njyewe mvukana na papa wawe kandi nanjye nzi ibyo nkora ese uwo mwana wawe wowe urumva nawe mukwiye ngayo nguko ni Jackie turimo twiganirira mu kiganiro cyiza cyane noneho niyo mpamvu nagiye nkubaza numvise ibyo mu burasirazuba numva n'ibya hano hepfo i Rubavu ko niyo mpamvu nashatse kugira ngo twongere tuganire mbere yuko usubire pfiye kugira ngo tubanze udusangize ibindi byiza cyane bijyanye naho ngaho ubundi nk'umuntu uri kumva ngakagoro bakababyeyi nta bisobanukirwe nkatwe abanyakigali ubundi akagoro bakababyeyi bishaka kuvuga iki no kuvuga ngo umugoro w'ababyeyi nje uko uko mbiheruka cyangwa uko mbizi ni hahandi bagenda bakigamo mbega aho nyagasenge atahaba atari ukahagera hahandi ugenda ugakemuriramo ibibazo byawe umuryango kaba ari nk'agakungu kakane nk'akanama se k'ababyeyi baterana kaba ari nk'agakungu ni ababyeyi baterana bakiga ku iterambere ry'ingo zigize umudugudu cyangwa se ku mibanire igize umudugudu ariko ubu byagiye mu masibo ngira ngo ibibazo byinshi bisigaye bikemurikira mu masibo kuko ntiwapfa kugera ku mudugudu udaciye ku isi mu bintu bakunda kuhaganirira ni ibiki habamo no kuba yenda nk'umugore yima umugabo noneho umugabo akajya biganirira nk'umuturanyi we akamubwira ati uyu mugore wanjye yarananiye noneho bahura iyo ngingo bayivuga cyangwa ntayo bavuga ni ukuvuga ngo njye waho mberukira hari haraje ikitwa inshuti z'umuryango babiri muri buri mudugudu igitsina gabo n'igitsina gore bashinzwe gukemura ibibazo by'abaturage kugira ngo birinde kwirirwa mu buyobozi noneho ako kagoro bak'ababyeyi njye niko nshaka ngo niko ushaka ngo menye ibintu biganirwa ni cya gihe gahanirwamo uwarengereye cyangwa uwatandukiriye ku nshingano ze mu nshingano z'iki z'urugo akenshi ari bya bindi birinda ngo mpangara ngo uhangare ahubwo tugamije kubaka umuryango nyarwanda reka ndashaka kumenya neza umugabo bimye cyangwa umugore utarongorwa ibyo bintu barya babivugaho iyo uvuze iyo utari kuvuga uti habamiyo harimo abantu bari gukomeza kuguma mu rujijo bakavuga bati se ibyo baganira batashobora kuganira bari mu mago yabo ni ibiki ndashaka ubwo kugira ngo numve ko hari inama zuba ku rugo cyangwa se mu rugiye gusenyuka uko rushobora gukomeza ruhagaze ibyo biravugwa njye waho naviriyeyo ntabwo nabyumvaga ariko mu nshuti z'umuryango biravugwa mu nshuti z'umuryango ariko bitari bya bindi bya babandi bahuriye mu kagoroba k'ababyeyi akenshi mu kagoroba k'ababyeyi usanga wumva ngo umugabo yanze guhahira urugo umugore yatutse umugabo umugabo yakubise umugore ibyo nyine yego iyo babiganiriyeho ntabwo binjira mu mizi ngo bavuge bati twapfuye iki yenda yanze guhahira umugore kandi araza mbari mu buriri aramubwira ngo hinduke cyangwa se umugore nawe yiriwe agenda umugabo amukozeho ati yo ndumva nta courage mfite utwo tu ni ukuvuga ngo ni umugoro w'ababyeyi n'ubundi bagomba kubivugaho iyo babigezeho baramutse babigezeho n'ubundi babivugaho ariko akenshi ntabwo babigeraho
babica ku ruhande babica ku ruhande ubwo waba afite icyo kibazo yatakira nde inshuti z'umuryango inshuti z'umuryango wabaho inshuti z'umuryango nagari babandi ngo tujyewe nawe turaziranye ya ngo uri inshuti yangira ngenderera uri ya inshuti yangira ngenderera ni gutyo biswe inshuti z'umuryango ni ba abantu babiri bagera kuri buri rugo rugize umudugudu aho ikibazo cyabaye mu gukumira ihohoterwa ry'abana cyangwa se ry'abantu bakuru mu gukumira intonganya zihoraho zibyara kwicana mu gukumira ibibazo bibyara kwirirwa mu manza cyangwa se ibibazo bijyana muri divorce okay. Ubushize hari umukobwa twaganiriye mu kiganiro ndibaza abadukurikiranye barakizi hari umukobwa twaganiriye nawe mu kiganiro twakoranye nawe hanyuma tuza kugera ku ngingo y'abakobwa twari turimo tuganira agenda avuga ku bakobwa batazi gufata neza abagabo nawe ubushize mu kiganiro cy'ubushize twabivuganyeho ariko noneho umukobwa nza kumubaza nti abakobwa cyangwa abagore babubatse bahura n'abagabo babo cyangwa baryamanye barimo bari mu rukundo ukabona umukobwa aryamanye n'umugabo ameze nk'umuntu wapfuye nta kwinyagambura nta kwerekana ibyishimo nta gutaka bya bindi njya numvise ngabagandi baranarira mu buriri noneho mubaza ndamubaze se ibyo bintu biva kuki umukobwa ati buri muntu buri yagira uko agira ibye aravuga ati ariko jyewe ntabwo njya ntaka ati wasanga umugabo wanjye atabikunda aravuga ati ariko hariho ababiye abataka bari kubikora nkawe Jackie nk'umuntu mbona uzi utuntu twinshi biya bintu bitandukanira he ubundi buri muntu agira amarangamutima ye hari ukuba wishimiye igikorwa iyo wishimiye igikorwa amarangamutima aragaragara avuye ku buryo ugeraho wavuga ute bikore buhoro he gira butya he bigenze uko ubu bivuga wishimye cyangwa hariho kubivuga yuko wumvise n'undi mukobwa bivuga oya ni byiza ni byiza kumwishimiye cyangwa mwishimanye nanye birizana kenshi birizana none se nta abandi umwese nta unyurwa nta navuge kandi agakomeza ameze nk'igiti aricyo nakubwiye ngo buri muntu agira amarangamutima ye cyangwa agira ibyishimo bye kuri we ku ruhande rwawe ubona icyiza ari iki ayo marangamutima meza kuri we urya ngewe uko mbyumva icyaba cyiza ni ukugaragariza uwo muri kumwe ko ubanizwe nawe ukabigenza ute ko nyine kuko niba ubwo se uri igiti uwo muri kumwe yamenya ko wishimye cyangwa wababaye ahita abona ko wamupinze n'ibyo wakoze yenda atanyuzwe ku buryo we ahita yiyumvisha ko unahavuye haza undi akaba ari byo ari gukeka cyangwa ari byo ari kwiyumva ariko amarangamutima iyo wishimiye ayimugaragariza tuvuge ngo nk'ubu ni urugero tumaze nk'icyumweru tutabonana cyangwa ukwezi kandi nkwiyumvamo nawe unyiyumva uza wayagaye wateze amaboko n'umuhobera n'ibindi nk'ibyo bigaragaza ko wamwishimiye ntabwo bishoboka ko umuntu yashobora gukora icyo gikorwa yenda umutima uri ahandi akaba yenda ari kumva uwo bari kumwe nawe atari kubimukorera neza bigatuma yaceceka kandi ubundi asanzwe ataka mu majwi yandi atandukanye nyine ibyo ni bya bimenyetso bigaragaza ko atanyuzwe kandi abagore benshi bakunda kwitinya ntabwo yapfa kubwira uwo bari kumwe ati ndumva twari kubigenza gutya kugira ngo mbashe kwishimirana nawe abaye ari nkawe we wabikora iki njye nabivuga wavuga ngo iki namubwira ati tubigenze gutya kugira ngo mbashe kugera ku byishimo bya nyina ubimubwiye se udutege tugacika akaya mbega muri make ukabimubwira we wakaza kurinda nasoza igikorwa karangiza kuryamana nawe ariko ibyishimo byawe bitigeze binaza kubera ko numva abantu mujya kuryamana musa nk'aho mumaze kumenyerana
baba tuvuge ngo uyu munsi mushobora kwa mwaryamanye ejo bundi buriya uhita umenya umuntu wariwe ubwo wahitumenye uyu muntu ashoboye akazi cyangwa ntagashoboye ubwo uwo muntu niba uwo munsi byanze umenya ko byanze ukihangana ari ubwo mbega muri make ubwo muhuye bwa mbere n'ubwa kabiri ukabona ntabwo ari kubigukora neza ngo ugere ku byishimo byawe uhita wumva ko mutazanashoboka nukuvuga ngo ubundi aribyo bintu nigeze kukubwira ubushize ubushize mu kiganiro wabivuze ikiganiro cy'ubushize warambaje ngo ufite ibangaje ndakubwira ati ngiye ngira umwe kugira ngo mbashe kutatakaza kunyurwa ubwo nyine icyo nashatse aho nashatse kuganisha nashatse kuganisha ku muntu wundi mu gihe ugerageje ukagerageza ukabona uwo muntu ntabwo birimo kuvamo neza pe noneho ukaza kwirasa nk'ahandi ku ruhande ugasanga uwo hasanze bana ni igisamagwe kirenze nibyo narindimo nkubaza nti ubwo ntibyashobora gutuma noneho wigumira kuri wa wundi ubundi ibintu bijyanye n'imibonano mpuzabitsina cyane ni ibintu bimaze kugaragara ko bisenye ingo nyinshi kubera ko ari umugabo w'ubu nako deka tujye ku muco udasanzwe w'abagore b'ubu cyangwa abakobwa b'ubu ajya gushaka umugabo yarabonanye n'abagore benshi n'abagabo benshi muri uko kubonana n'abagabo benshi akaba n'igihe ababonera mu gihe kimwe nticyagiye nzaba nkundana nawe ku ruhande mfite yo wadusohokana ku ruhande mfite wungurira ku ruhande mfite uwo kimwe abo bose kandi ngomba kubibonamo kugira ngo mbashe kubabonaho icyo nshaka muri make mu yandi magambo abakobwa benshi baba bafite umubare w'abo bantu baba bawufite iyo ari benshi iyo bafite benshi rero mu gihe kimwe bituma atanyurwa na wa mugabo umwe buriya nta umwemeza ku buryo yavuga ngo ariko kanaka sha agahora amuvuga akajya kuri abo bose ariko bikarangira agarutse kwa ntuza nyine bibaho ariko tumaze kubona neza ko urugo cyangwa se ushaka kubaka ntabwo urugo rwubakirwa ku mibonano mpuzabitsina kuko yego ni fondasiyo ariko ntabwo urugo nyarwo rwubakira ku mibonano mpuzabitsina gusa hari igihe ashobora kuba azi ako kazi ariko akagira ibindi akwima agira ibindi akwima bijyanye nk'ibiryo se bijyanye nk'ibiki oya ushobora kuba wambara ukarya ariko urugo rwanyu rutagendwa okay ni Jackie twari turimo tuganira tukaba twerekeza ku musozo w'ikiganiro cyacu twari tugiranye nawe namufatiranye ari kumanuka asubira iwabo turongera turaganira aho wari umaze iminsi murasirazuba mu rugo wa muntu rero mukundana mwavuganye inshuro zingahe ya mbega uri hariya cyangwa kuva wagenda ntiyongeye guhamagara nubwo ari ubuzima bwanjye prive ariko ni ukuvuga ngo ubundi hari icyo bita kwiyumvanamo cyangwa se oke twiyumvanamo ndi bushize narakubwiye warambajije ngo se muzabana ryari ubundi mbere y'uko mubana habanza kwiyumvanamo cyangwa se hakabanza ubushuti akaza kwiyumvanamo urukundo rukazanye yego ni njyewe impamvu nkubajije nashatse kugira ngo numve ko mwavuganye kenshi nibyo rero nari ntegereje iri iwacu nta network zihari urabizi ko nawe ngira ngo twavuganye ni nkeya yego twavuganaga ngira ngo wagiye nko gushaka igiti nkabona unyandikiye kuri WhatsApp nawe niko byagendaga nyine aho ntiyagize ngo hari undi mugabo yenda muri kumwe nawe iyo ngiye akaba yenda yarakwandikiye ntakwita kubona akibaza ko hari undi mugabo warara kugupfumba se ibyo nabimenya neza ngezeyo ugeze ku buryo ubu nta kintu nta makuru mazima ufite uretse kuvugana ati bite amakuru umeze ute kandi agukumbuye se sheri ko watinze kugaruka ntabwo wabonye umwanya wo ntiyabonye umwanya wo kubikubaza ni ukuvuga ngo ubundi iyo umuntu yiyumva n'umwe n'undi
cyangwa si umuntu ari kumwe n'undi si byiza ko wakora ikintu utamugishije inama cyangwa utamubwiye cyane ku bagore abagabo bo ntabwo bajya bagira inama kuko akenshi 80% baba bafite umwanzuro wa nyuma ariko umugore agisha inama umugabo cyangwa se akagisha inama uwo bari kumwe akanamubwira gahunda afite zatuma amukeka ukundi cyane ko abagabo bamufuha kandi n'itegeko kuko n'Imana ubwayo irafuha. Jackie, ubu rero uragiye ugiye usubiye Rubavu ugiye umukumbuye uramukumbuye cyane uraza kumuhaho nugerayo cyangwa uzabikora undi munsi byaterwa nuko yenda mwaba mwahuye nuko umusanga ubwo aramutse agezeyo akatangira kugukekera ko waba waramuciye inyuma aho wari uri mu burasirazuba ibisobanuro uzamuha uzamubwira iki ubundi ni ukuvuga ngo hari kwihangana akaba no kwizerana iyo kwizerana kwatakaye hari ibimenyetso baramweretse na mbere hose icyizere ufite icyizere cy'uko uza gusanga ari amahoro yego we nta kantu mukeka kuba atarakuvugishije ngo ashakishe ndahamagare na mama mubaze ati shari wanjye araho ntacyo mukeka kuko ndamwizera kandi n'ubundi nk'uko nabikubwiye ntago umugabo ari umugore umwe ngo kirazira guca ku rugo rw'umupfakazi utamubajije cyangwa umupfakaje yabumva ikinyarwanda ubwo bamenya icyo washatse kuvuga ko mwana musangira ntacyo bigutwaye ntacyo bimwaye nakubwiye ko nkunda ariko ntafuha gusa umuziro ni uwamubangamira cyangwa umusakuriza ati yakoze uyu uramukunda waciye aha waciye oya hahandi yaba yagiye kwisayidira ntahari ukamugurukana ngo wamufatanye n'umugore wawe cyangwa n'umukobwa wawe ibyo byaba ari ikibazo aho nawe wayitumira amababa aho narurwana ko wawinshebereje umugabo cyangwa se niyumva nk'umugore kandi bitari ngombwa ari ngombwa. Aha, tugeze ku musozo rero w'ikiganiro cyacu twari dukora kwayo nagufatiranye ugenda ndagira ngo umbwire rero niki ujyanye uzagaruka ryari ngo tuganire Irubavu rero uzongera kugaruka ryari kugira ngo Kigali ngo twongere tuganire inshuti zanjye ndazikunda cyane ko kuva nahura nawe nungutse inshuti nyinshi yego nshobora kuba badafite nimero yanjye wenda bamvugishe ariko hari igihe iyi nomero yayivugemo hano mu kiganiro ni ukuvuga ngo niba ntacyo bigutwaye ukaba ni mu Rwanda ibyo birakureba ngaho uvuga nomero yawe noneho kugira ngaho uvuga nomero yawe nimero yanjye bakunzi bawe bajye banakuganiriza bazagukunda bazashaka kukuvugisha ngaho yivuga nimero yanjye ni 0788 0788 79 yego 84 87 87 iyo ni nomero za Jackie ushobora kumubonaho no kuri WhatsApp cyangwa kuri kajya no kuri Facebook Mutoni Jackie. Okay, mwabyumvise guys, tugeze ku musozo w'ikiganiro cyacu. Ndashaka kugira ngo ndeke Jackie yitahire amanuke ajye Irubavu, hanyuma undi munsi tuzamukenera twemereye ko tuzongera tugahura tukaganira. Jackie wakoze kwihangana iminota mikeya tuganiriye. Uwiteka guherekeze Irubavu kandi umusheri mubwire uti Frank aragusohoza. Murakoze cyane. Yego. Aha, ikiganiro nakagaruka yari VD Frank, ushobora no kunyitira Bonlucky. Ciao, turi kumwe.